Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaho umugisha abarinde, uhoraho abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, uhoraho abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, uhoraho abahozeho ineza ye n'urukundo rwe nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje bana b'umubi, uhoraho ababarire kuko mu by'ukuri mutazi ibyo mukora. Ejo twabonye ikiganiro kivuga ku barozi. Hari ikosa ryabayemo aho nababwiye ijoro ry'abarozi, ibyo bita waripegis, riba ku itariki 30 z'ukwa kane. Hari umuntu wankosoye, nibyo nabuze mu kwa gatanu kandi ari kuri 30 z'ukwa kane. Ndamushimye, Uwiteka amuhe umugisha. Ni ikintu cyerekana ko mu by'ukuri abo turi kumwe benshi murakurikira, ni byiza. Burya iyo isini iteretse imbere yawe hari ukuntu ubona itetse ishaka kunyerera ngo ibe yagwa, n'ibiriho wenda bisandare, cyangwa se ikabona irahengamye, umuntu arakoramo ikavuga igakubita ku meza cyangwa iki, ukayigarura. Icyo gihe iyo uyiteretse neza n'abandi barishima kuko bihereza ikiri ku isiniya batekanye. Uwiteka rero muvandimwe aguhe umugisha ugukwiye. Tumaze iminsi tureba iby'inyoni. Ejo twari twabonye inyoni yitwa pawo. Uyu munsi tugiye gutangira ku nyoni bita le pélican. Pélican ni inyoni itangaje, nabashije kuyitegereza cyane. Ni inyoni ifite amababa yerekana ukwezwa kandi ikorana na elema y'amazi, binavuga ko igira amarangamutima yo mu rwego rwo hejuru. Iyi nyoni ya pélican igira ikintu cya kibyeyi, ariko ndavuga ikintu kijyanye no kuba umubyeyi w'umugabo atari umugore. Igira ikintu bita instinct paternel hyper développé, ndetse binarenze. Igira ikintu muri yo giteye gutya. Pélican iyo igiye gushaka icyo iha abana bayo, ndavuga iy'igisake, ikagenda igahiga ikabibura, ikabona abana bayo barashonje, bayivugiriza induru, yageraho ikijomba ikinwa cyayo, dore ko igira ikinwa gisongoye kirekire cyane, ikijomba ikinwa cyayo ku nda, ikipfumura mu nda, igafata ibyo mu nda igahereza abana bakarya, ikagwa aho ngaho. Ni uko iteye. Igira sansi yo kwitanga cyane, igira sansi yo kuba igitambo ku bana bayo. Amababa ya pélican avuga kwiherera, hanyuma ugatekereza ku rukundo rwa kibyeyi, ariko muri sanse uba uri umugabo mu rugo. Abakristu bayifata nk'inyoni y'icyitegererezo ku kwitanga cyangwa se ku gupfira abantu bya kirisitu no kuba igitambo cyabo. Amababa ya pélican avuga impuhwe, ubugwaneza, imbabazi, kwitwararika ndetse
no kwisubiramo ukihana. Igihugu cya Rumaniya cyo gifata iyo nyoni nk'ikimenyetso cyayo bwite, ni ikimenyetso cy'umwihariko cy'icyo gihugu muri Rumaniya. Tugiye ku nyoni bita la perdrix. Perdrix ndumva ni inkware. Aha rero kubona ibaba rya perdrix bikwereka yuko ugomba kureka ibintu byose wakoraga birebana no hanze, hanyuma ukemera ko hariho n'ubuzima umuntu agira muri we kandi bugomba kubaho, hanyuma noneho ukita ku bijyanye n'inzira y'umwuka byawe bwite. Amababa y'iyi nyoni ya perdrix akubwira ko nanone ukwiye kujya unyuzamo ukabyina ukirekura kugira ngo ibigufunze mu nguni zo hirya no hino z'umubiri wawe bivemo. Kubyina cyangwa kuririmba ni ibintu byiza kuri twebwe. Kubera iki? Burya la musique bavuga ko indirimbo ari umuti w'ubugingo. Kuririmba ni byiza muri wowe, no kumva indirimbo nziza ukunze, zitari izi ngizi zo kwiyandarika n'iz'ubuhenebere. Amababa ya perdrix nanone yerekana urukundo, ndetse ku bakirisitu bo igaragaza kugeragezwa ndetse no kurimbuka. Bavuga yuko kera amafi yarindwaga n'izi nyoni bita perdrix. Amababa ya perdrix rero yerekana icyo bita la spirale sacrée de la vie, ni ukuvuga umuzenguruko udashira w'ubuzima, umuzenguruko udashira kandi uziririjwe, umuzenguruko udasanzwe uhoraho w'ubuzima. Ibi bitubwira ko dukwiye kumva ibyifuzo byacu biduturukamo imbere kugira ngo duhe icyubahiro ubuzima. Hakaza le perroquet. Iyi ngiyi ni gasuku. Perroquet amababa yayo ni ikimenyetso cyo kumenya kumvikana n'abantu. Kuvuga nk'agasuku bivuga ko uba uri umunyamagambo menshi, uba uri umunyamenshi. Nyamara amababa yayo akoreshwa mu kuvugana hagati y'ijuru n'abantu. Ni amababa adakunda kuboneka, ndetse ni amababa ashakishwa cyane kugira ngo bayashyire ku myenda cyangwa se no ku yindi myenda ikoreshwa mu gutegura iminsi mikuru na za rituweli. Amababa ya perroquet nanone asobanura umukororombya n'amabara yabo yose meza. Amababa y'iyi nyoni ya perroquet ya gasuku asobanura amahoro ndetse n'uburumbuke. Amababa y'umutuku ya perroquet y'umutuku yerekana ndetse asobanura umuriro. Ay'icyatsi avuga ubutaka, ay'ubururu avuga amazi, asa na zahabu avuga izuba, aribyo bivuga umuriro. Niyo mpamvu rero iyi nyoni usanga mu murage w'ibihugu byo muri Amerika y'Amajyepfo, umurage wabo w'ibintu byo mu mwuka, iyi nyoni bayitaho cyane kuko ibasha guhuriza hamwe muri yo elema enye zigize isanzure. Amababa y'iyi nyoni ya perroquet agaragaza ubwiza bw'ubuzima. Ijambo perroquet risobanuye inyoni nyinshi cyane zitandukanye. Hari inyoni z'ibara rya gris zo muri Gabon, zikunda abantu cyane, zigira amatsiko, zigira ubwenge cyane. Zo ziba zifite ibara rya gris n'umurizo utukura.
hari izitwa arasi na kakatowe, zivuga kumenya kumvikana n'abantu no kumenya kuvuga neza. Amababa ya peroke yerekana nanone maji, impano yo kurondora, kugira igikundiro, kumenya kwigana, kumenya kuvuga, ubwiza, izuba ndetse n'uburinzi. Amababa ya peroke ashobora gukoreshwa mu gihe umuntu afite depression. Niba umuntu atangiye kudepresiyona ubona ameze nabi, ukazana ibaba rya peroke ukamuganiriza uti dore akantu natoraguye, ukakamuha, tuzi ko aka kantu ari ak'agasuku, ukavuga gutyo ugasohoka gatoya. Ushobora kugaruka ugasanga yasinziriye. Amababa ya peroke cyangwa se y'agasuku akubwira ko ukwiye gukaraga ururimi rwawe inshuro 7 mu kanwa kawe mbere yo kuvuga. Aha bivuga yuko ukwiye gutekereza mbere yo gufata ijambo, kandi ukirinda kumva abakogeza, babandi muhura bakogeza uko babonye kose, babandi bagukikije. Amababa ya peroke nanone iyo uyafite akurinda imvuzivuzi n'imvuzarusaku n'imvuzarusamu, babandi birirwa bakwicariye bavuga. Ibyo ngibyo ni ibisanzwe. Hariho umurage uba mu miryango imwe n'imwe, aho usanga icyabo ari ukuvuga. Nanone kandi imiryango imwe n'imwe y'Abahindi bo muri Amerika, kimwe n'abandi bari mu Buhinde, bavuga yuko ubugingo bw'abantu bagomba kuzagaruka ku isi, akenshi ngo bukunda kuzamuka bukaba mu nyoni za gasuku, kugeza igihe buzongera bukagaruka mu mubiri waba bagomba kubaho hano ku isi muri za reincarnation. Ku Babreziliye bo mu gihugu cya Brezil, amababa ya gasuku bayakoresha muri rituweli zose zijyanye n'izuba. Hari inyoni bita le pic et pêche. Amababa ya pic et pêche akoreshwa muri rituweli zo gukiza indwara, zaba iz'umubiri ndetse n'izo mu mwuka, ariko cyane cyane izo mu mubiri ku ndwara y'umwijima. Aya mababa avuga ukwezwa ndetse no gukira indwara. Ku Baromani iyi ni inyoni y'ubuhanuzi cyane. Iyi ni inyoni ngo ijya kuburanira abakomeye. Abaromani bakunda ibyubahiro cyane, ndetse ikaburanira n'ibiti bikuze cyane, kugira ngo amajyambere uko ari kugenda akwira hirya no hino bo kugenda babirimbura, haba mu mijyi ndetse no mu byaro. Iyi pic et pêche igira umurimo ukomeye cyane mu kumaintaining ibintu byo muri ecologie, mbega mu gutuma igira role ecologique, kurengera ibidukikije, bituma duhumeka neza, bituma tubaho neza, kurengera ibiriho, ibiti, ibiri muri environnement, ibiki byose, kugira ngo tubeho neza, duhumeke neza. Ishyamba usanga ritarimo pic et pêche cyangwa pic cendré, pic vert n'izindi, ni ishyamba riba rigiye kuzarimburwa. Pic et pêche ni umurinzi w'ibidukikije. Amababa yayo yerekana uburinzi. Iyi nyoni pic et pêche ni inyoni by'umwihariko iziririjwe kandi ikorana n'umubumbe wa Mars. Tugeze ku nyoni bita la pie. Ahangaha bajya kunda kuvuga ngo c'est une pie, ngo elle est bavarde comme une pie. Bivuga umuntu ugira amenshi cyane mu buryo bukabije. Nimuza kubona iri jambo la pie mu kiganiro, murabona n'inyoni iyo ariyo. Amababa y'iyi nyoni akoreshwa muri rituweli zo gukira indwara muri shamanisme.
giti cyanjye nabonye aho bayivuza nk'umuntu yakomeretse, yabyimbiwe mu nkokora cyangwa se mu mavi. Hari blocage zikura mu muntu cyane cyane iyo yagize ikibazo mu mavi, mu bujana bw'ibirenge, bw'ibiganza, mu nkokora gutyo. Ukuntu nabonye babikora, ugura soje blanche, hanyuma ugasaba abakuyobora mu buzima mu buryo bwo mu mwuka, abagide bawe barahari nk'uko tugira n'abamarayika. Usaba abakuyobora mu buryo bwo mu mwuka ndetse ugasaba n'abamarayika kugufasha muri mu kintu bita processus de transmutation de guérison. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa cyo gufata ikintu cyari kibi kigahinduka cyiza, iyo processus de transmutation. Hanyuma hakazamo na processus ya guérison nyine yo gukira. Ahangaha rero usaba uburinzi bwa marayika Mikayeli. Ntacyo bitwaye kwesaya, wabikora. Urabanza ugakora meditation gatoya kugira ngo ube ancré, ube ushinze ibirenge hano ku isi. Hanyuma ugafata ya soje blanche ukayishyira ahantu urwaye, ni ukuvuga nko ku ivi, urugero turiho dufata ukayishyiraho. Hanyuma ugasaba abagide bawe, ugasaba abamarayika bawe. Hari n'abamarayika bakuru, buri muntu agira marayika mukuru we muri babandi bakuru. Hanyuma umuntu akagira n'abamarayika basanzwe babandi batatu twavuze, ukabasaba kukuyobora, ukabasaba ko ushaka guhindura ikibi icyiza kandi ko ushaka gukira. Hanyuma kwa kundi ya soje blanche wayishyize ku ivi, muri wa mwanya urimo usaba, ukora concentration, ukora meditation ku byo urimo. Iyo ubirangije ufata ya mababa ya pi ukayahanaguza ya soje blanche washyize ku ivi. Ahangaha rero wamara kuyikuraho ugashimira abayobozi bawe mu buryo bw'umwuka n'umucyo ndetse n'abamarayika bawe. Warangiza rituel ikaba irarangiye. Akenshi nabonye 60% gucya ryavi ryakize. Akenshi imbaraga z'icyo tugambiriye ziba zihagije kugira ngo zikize ibisebe bimwe na bimwe, byaba ibyo dufite ku mubiri, byaba n'ibyo dufite nk'ibikomere byo mu buryo bwo ku mutima. Ahangaha ni inzira yo kudatekereza wifitemo igana mu gutekereza nabyo wifitemo. 50% by'uwo murimo biba byakozwe mu nzira yo gutera imbere kwawe mu buryo bwo mu mwuka n'uburyo bwo kumva ko icyo ushaka kigomba kuba, cyo bita auto guérison, kumenya kwivura. Kimwe n'ikiyoni ndetse n'inyoni bita corneille. Iyi nyoni ya pi ni charognard, ni ukuvuga irya ibintu byose byapfuye byaboze, igafata rero ikagira imbaraga kimwe nka nyoni bita phoenix zo gufata, zo gutransmita l'ombre en lumière, zo gufata umwijima zikawuhindura umucyo. Niyo mpamvu abahinde bayikoresha mu kugira ngo beze abarwayi babo, babakuraho umwijima bariho babinjiza mu mucyo, muri shamanisme. Amababa y'inyoni yitwa pi avuga kwa kwiherera kwa ngombwa kugira ngo ubashe gukira. Aya mababa nanone avuga umunezero wo mu rugo. Kandi iyi nyoni ya pi igira ubuhanuzi bwiza. Iyo uyibonye n'amababa yayo se, n'ubuhanuzi bwiza no gutera imbere kwiza ndetse no gukira ibintu bimwe na bimwe wifitemo urwaye utaruzi. Amababa y'inyoni ya pi agaragaza nanone ukuguruka n'uburyo bugaragara yuko
iby'isi ni ibintu biri aho ngaho bisa nk'ibiguruka. Ayo mababa iyo iri kuguruka, imirasire y'izuba ikarasa kuri ayo mababa yayo, ubona hariho ibintu byo kubengerana, ukabona hajemo amabara meza, ukumva ugize ibyishimo, ariko binasobanura no gutera imbere mu buzima busanzwe. Aya mababa nanone ashobora kukwereka ko hari umuntu ugufitiye ishyari kandi ukunda gutinyuka, wigize umuntu wo hejuru cyane ariko ugira amagambo yamurenze, utagira icyo bita authenticité muri we, utagira ukuba we bikwiye, ntabaho nka we, ahubwo aba mu bandi no mu ntekerezo zabo. Bivuga yuko ukwiye kureba abantu mufitanye ubucuti, mugendana, mukorana, ukavanamo inshuti z'ukuri nzima nubwo bigoye kuzibona, hanyuma izindi ugashyira ku ruhande. Ku ruhande rwanjye bwite nabonye ko aya mababa avuga ukuboneka kw'amafaranga. Nanone iyo uyabonye bigaragaza ko hari amafaranga agiye kwinjira mu rugo. Nanone iyi pi bita bicolore, ni ukuvuga ko ifite amabara abiri atandukanye, bavuga yuko ari iy'aba Breton. Aba ni babandi babuze ubwigenge bwabo bagatsindwa n'Abafaransa. Gusa nyine hariho abantu bemera yuko hariho la France et la Bretagne bitandukanye. Les Bretons. Ubu butaka n'iki gihugu cyahozeho cya Bretagne cyari igihugu kiri magique cyane, kimwe nk'igihugu cya Brazil. Kubera iki? Ijambo bita Brazil ni ijambo rikoreshwa muri rezo ya Hartmann. Ni ukuvuga rero ni ibintu bibiri bifite aho bihuriye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ibi ni ibintu umuntu yazareba ukwabyo bibaye ngombwa, nubwo wenda usanga hari ibintu biba bidahuye. Turebe iyitwa le pigeon. Pigeon yerekana affection na tendresse, igishyuhirane ugirira uwawe n'ubugwaneza. Hari umugani uvuga yuko iyo ufite amababa y'iyi pigeon ukayashyira mu musego wawe, yigizayo urupfu kuri wowe rugatinda kuzakugeraho. Ku bwanjye ku giti cyanjye, pigeon nyizi nk'intumwa yerekana yuko ugiye kugira umushyitsi uzaza kugusura, cyangwa se ikintu cyiza cyenda kukubaho kizagushimisha. Nanone kandi igaragaza umwuka wera, cyangwa se ibyo bita roho mutagatifu. Akenshi buriya pigeon nubona izi pigeon ebyiri ziguherekeje, wenda utwaye imodoka n'urugero, ukabona ziri imbere yawe, ziraguruka zijya imbere yawe aho ugiye, imwe iri iburyo indi iri ibumoso bw'imodoka, umenya ko urinzwe n'abamarayika kandi ko ugiye mu cyerekezo kizima. Icyo gihe ushimira abarinzi bawe n'abayobozi bawe bakuyobora mu buryo bwo mu mwuka n'abamarayika, kuko iyo ni kado iba ivuye mu ijuru direct. Nubwo abantu bakunda kuvuga ngo ni umupapa pour un pigeon, ntumfate nk'ugomba kwirana ukamubeshya uko wiboneye, kuko bakeka yuko ngo yaba itagira ubwenge. Aha ni ukwibeshya mu buryo bukomeye cyane. Pigeon iba mu kintu cya affection, muri côté affectif, ni ikimenyetso cy'ubugwaneza n'urukundo. Mu Bushinwa iyi nyoni ni ikimenyetso cy'imbaraga za yin na yang, cyangwa se le pôle positif et négatif, cyangwa se ikaba ikimenyetso cya dualité, imbaraga zimwe zikorana n'izindi zitandukanye nazo.
Amababa yayo avuga la protection, uburinzi. Iyo wari ugiye mu bintu by'ibirori mu bike ukabona ibaba ryayo rya pigeon, bivuga ko ukwiye gusubira mu rugo, hanyuma kandi ukagenda ukitekerezaho. Niba uri ku rugendo rwose birakubwira ngo isubirire mu rugo, ibyo ugiyemo muri urwo rugendo nta cyiza kidasanzwe uzavanamo, ariko nugenda ukigera mu rugo aho waherewe kugira amahoro, uragenda umutima wawe utuze, uba uri kumwe n'abawe. Bavandimwe, nta cyiza nko kuba uri kumwe n'abawe mutuje, kuko n'uwo mwanya uhoraho yaguhaye wo kugira ngo unezererwe n'abo wahawe kuza kubana nabo hano ku isi. Amababa ya pigeon asobanura kuba ufite aho ukomoka, kuba ufite abo ubana nabo, kuba ufite connection n'ijuru, kuba ufite umuryango kandi no kuba ugira imbabazi, kuba ushinze imizi, kuba ufite aho wahawe kuba, ndavuga inzu, kugira intuition, kumenya kuyoborwa mu isanzure, kugira urukundo, kugira umutekano no kugira inzira y'umwuka muri wowe. Nubona akenshi iyi pigeon iguherekeje, bivuga yuko niba ari imwe, bivuga yuko ukwiye kubura amaso ukareba ijuru, ukiyemeza kwinjira mu nzira y'umwuka kandi ukayigumamo, ukayigeramo umuhate mwinshi. Nanone bishobora kukwereka ko wari ukwiye kureba mu busore bwawe, ukareba ibyo washoboraga gukora ukiri umusore, ukareba ibirimo ushobora kongera gukoresha, cyangwa se imbaraga ziriyo ushobora gukoresha no mu gihe ugezemo, kugira ngo ugire ibintu runaka ubasha gukora muri kino gihe, mu gihe umaze kuba umugabo w'igikwerere cyangwa w'ijigija n'ibindi. Rero bikubwira yuko ukwiye kongera kwihuza nawe wo hejuru cyane mu buryo bwo mu mwuka, kugira ngo ibyifuzo by'ubugingo bwawe bimwe na bimwe bubigereho. Pigeon ni ukuyobora, ni umugide ukubwira yuko ukwiye kwigera mu rugo iwawe, hanyuma ugahagarara hagati mu ntekerezo z'umutima wawe, mu byumviro by'umutima wawe, hanyuma ugatuza, ukaryoherwa n'umunezero uva mu rugo Uwiteka yaguhaye, waba umugore waba umugabo. Tugeze ku nyoni bita le pic vert, abenshi bakunda kuyita pivert. Pic vert cyangwa pivert ni inyoni ifite ibyo isobanura biva kuhoraho bijya ku bantu. Ni inyoni ifatwa nk'umuhanuzi mu buryo bufatika, kimwe nanone kandi nka pic et pêche, pic cendré ndetse n'izindi pic, inyoni zose zitwa pic, zose zikorana n'umubumbe wa Mars kandi zinagaragaza icyo bita uburinzi. Amababa ya pic vert cyangwa pivert bavuga ko arinda inkuba ndetse na za serwakira. Ku nyoni za totemu z'abantu, iyi ni inyoni ikorana na sinye ya kanseri. Igira taux vibratoire iri hejuru cyane, nanone ikorana n'ukwezi kwa karindwi, ikanakorana nanone n'izuba. Abaromani bavuga yuko iyi nyoni ari ikimenyetso cyo kubaho k'umujyi wabo wa Roma. Amababa ya pic vert cyangwa ya pivert yerekana emotivité, amarangamutima, sensibilité, uburyo twumva ibintu, protection, uburinzi, ariko cyane cyane protection maternelle, donc uburinzi buva ku babyeyi bacu batubyara ba mama, ndetse n'ubugwaneza bwabo.
akenshi iyo ubonye ibaba rya pivert cyangwa picvert bikwereka yuko ukwiye gutegeka amarangamutima yawe ukiga kubaho le moment présent, umwanya urimo uyu munsi, ukareka guhora uririra igihe cyashize cyangwa se uririra amasezerano y'igihe kizaza, ukibagirwa kubaho uyu munsi. Uyu munsi ni wo munsi wahawe wo kubaho, ejo sahawe, n'ahashize ejo sahawe. Uyu munsi nibwo wahawe kubaho, ibindi rekura. Ibi bituma bya bintu byo guhora uhangayitse bikuvaho, wibaza ejo uko bizagenda, ejo uko uzabaho n'ibiki. Akenshi nubona uhora uhangayikiye ejo hazaza, jya umenya ko uyu munsi utariho. Warashingutse uhagarara ahataragera, ubundi nanone wajya guhagarara ugahagarara ahatambutse inyuma, uba wararandutse. Uba wararandutse nta mizi ufite hano ku isi. Ku miryango imwe n'imwe, iyi nyoni picvert igaragaza uburinzi bw'umuryango n'uburinzi bw'abatuye isi. Ni inyoni iziririjwe cyane kandi bavuga igira neza. Ku Bagereki ni inyoni igira ubuhanuzi bwiza cyane. Amababa ya picvert cyangwa ya pivert akuzanira uburinzi n'umutekano mu rugo, kandi hakabaho connexion ku mbaraga, connexion aux énergies, no kuri développement de votre intuition et la connexion au divin, kuko ari impanuzi. Iyi nyoni irahanura, ni ukuvuga ni connexion ku mbaraga zo mu buryo bwo mu gutera imbere ko kuyoborwa n'isanzure, intuition cyangwa kubwirirwa mu isanzure, hanyuma no kugira connexion au divin mu buryo buhoraho, guhora usingirana n'ijuru, guhora ufite akagozi kadacika ko guhora muri wowe ijuru riri imbere yawe, ibyo ukora byose ijuru muri kumwe. Bavandimwe, iyo mvuga intuition, abantu benshi ngira ngo nkeka ko hariho abatabyumva neza. Kuyoborwa mu isanzure cyangwa kuyoborwa n'isanzure ni kwa kundi uba ufite umuntu w'inshuti, n'urugero akakubwira ati ejo mfite anniversaire n'umugore, ugomba kuba uhari nk'inshuti yanjye. Mu gitondo ugafata umupira wo kwambara uvuye muri dushe, ndetse no muri dushe wafashe isabune ugiye kwisiga, iranyerera ikuva mu biganza igwa hasi. Icyo ni ikimenyetso cya mbere. Ibyo urimo kogeramo, ibyo urimo woga, uburyo urimo woga ngo ugende, nta cyiza kiriho. Uroza ariko urahatirije, uroze ugiye kwambara umupira warufashe uraguye. Uwo mupira ufate ugende uwushyire ahantu uhamare nibura iminsi 7 ubone kuzongera kuwambara. Niba ugiye kwambara umupira ukagucika ukagwa, niba ugiye kwambara ipantaro cyangwa undi mwenda ukagucika ukagwa hasi, ntukajye uwambara. Ndetse ntukambare n'undi mwenda ufite ibara nk'iry'uwo mwenda urugiye kwambara. Uhindure n'ibara, ufate undi mwenda, umwenda uwuzinge, ntuhite uwufura. Uwuzinge ugende uwutereka ahantu uhamare iminsi 7, nurangiza bazawufate bawufure ubone kongera kuwambara. Ugiye kugenda, imodoka yawe wayiparitse ari nzima, wayatsa ikanga kwaka inshuro nk'eshatu ikabona kwaka, ni isanzure riri kukubwira ko udakwiye kujya hano. Ugiye gutega imodoka, ugiye kwinjira, umuntu aragutanze ahise yinjira, ihita yuzura. Iya kabiri bigenze gutyo, iya gatatu ije yuzuye, subira mu rugo. Mugenzi wawe muturanye arazamutse avuye mu rugo n'imodoka, akunda kuguha lift, akazamuka ukabona ko mwahuje amaso, ariko yakugeraho akareba hirya akikomereza. Ntabwo ari we, hari biri gukorwa mu isanzure. Ahangaha ndababwira ko hariho ibintu byinshi bitubaho bimeze nk'ibyago cyangwa se by'ibyago
twabanje kuyoborwa n'isanzure ritubwira ko tudakwiye kujya muri ibyo bintu ariko ntitwumve. Uwo munsi mukuru w'inshuti yawe uzawujyamo. Niba uri umugore uzahurira n'agasore mwagendanaga kera, muze kuhava mwikatisha ahantu, hagire n'ubabona abibwira umugabo wawe. Nubikora se uri igitsina gabo, bizamenyekana yuko hari umugore mwacanye ahantu, umugore wawe abimenye, bikubere ikibazo. Hari amagambo se azahavugirwa avemo ikintu cy'amatiku kizagenda ku bantu. Kumva umutima ukubujije ikintu kandi cyari ngombwa, abantu bose bashidutse, zasakaye, barimo bavuga tugende kwa kanaka, ibiki bya bindi by'akamenyero, ukumva umutima urakubwira ngo byihorere. Intuition ni ukwirinda kuyoborwa n'ibitekerezo by'abantu, kwirinda kuba mu bitekerezo byabo, kwirinda kuyoborwa n'akamenyero, kwirinda kuyoborwa n'uko ngo abantu bakoze ikintu ngo ari benshi, kuko kuba abantu bakoze ikintu ari benshi ntabwo bivuga ko icyo kintu ari ukuri. Kwirinda kugendera mu bigare no kumva umutima wawe imbere icyo ukubwira gahoro gahoro, kugira inama ndetse n'ibimenyetso isanzure rikwereka ko udakwiye kujya muri ibyo ngibyo cyangwa se ukwiye gukora ibi n'ibi. Gushatse gusobanura intuition, kuyoborwa n'isanzure kandi mu isanzure. Rero nsoza kuri inyoni ya Pique Vert, nuko ikubwira kwitega amatwi, kurondora ibikuri imbere n'ibyo urimo, kumva ubwo butumwa, kugira impagarike, gukora ibintu uko bikwiye, kwiyemeza mu byo ukora byose, kandi no kwita kuri buri kantu. Iyo ni inyoni ya Pique Vert. Aha rero tugiye kujya ku cyo bita inkoko, ariko inkokokazi imwe itera amagi. Muribuka ko hari n'aho twavuze kuri rusake. Buriya inkokokazi ivuga agaciro k'umuryango, umunezero wo mu rugo, kubohoka. Imiryango imwe n'imwe y'abatuye hano muri Afurika bakunda kubaga inkoko iyo bashaka kuvugana n'imyuka y'abapfuye. Ariko icyo nzi, amababa y'inkokokazi akunda gukoreshwa iyo bubaka amazu, bazamura amazu, bakayavanga mu nzu mo imbere, mu byondo, mu matafari, bagafata itafari barimo baribumba bakarambikamo ibaba ry'inkokokazi, bakaribumba rikazuma, kuko ngo bituma urugo rugira umutekano kandi rugahama. No muri rituweli z'ibintu bya materinite, kujya kubyara amahoro, kubyara umwana akavuka neza, nawe ukabyara neza, hari rituweli zikoreshwa zikoreshejwe amababa y'inkokokazi. Ibyo bintu nibyo, ntabwo ari ukubeshya. Ndibuka neza kera data arimo yubaka inzu ahantu ku muhanda, ntabwo namenye ibibaye, sinigeze menya impamvu, ariko najyaga rimwe na rimwe mbona bajya gushaka nk'ibyatsi kugira ngo babumbe amatafari ya rukarakara. Hanyuma najya kubona nkabona agiye inyuma ahantu habaga hakunda gutora nk'inkoko, nakundaga korora inkoko, hanyuma cyangwa se akambwira ati genda ushakire amababa 3 cyangwa 4 y'iriya nkokokazi yawe. Intare papa, intare ubwo ngubwo urareba ugasanga ngiye gufata inkoko yanjye, uzi ko kwanza uruzi ko buriya ifite n'amagi 17. Ibyo bintu urabizi? None se urareba ugasanga ariya mababa yayo atari yo ugomba kuzakoresha
irimo iri mu magi yaraririye. Iriya nkoko yanjye se Margarita, nifite inkokokazi yitwa Margarita, yankundaga cyane, mfite n'amafoto iri ku rutugu, iri ku mutwe, twarakinaga tugashwekura tukirukanka ku muhanda, abantu bati dore wa muhungu n'inkoko ze barashwekuye, ubundi tukagaruka mu rugo twirukanka n'imishwi yayo nka 15 tugakata mu gikari, nuko ivumbi ritumuka. Margarita twagiranye urukundo rukomeye, ntabwo nigeze nyirya kuko ntabwo nigeze ndya itungo noroye. Tata yari afite abantu babumba amatafari imbere ya salo, hanyuma akaza kubabwira atari kubasha, abandi bati nimusigire amazi aho ngaho, musigire n'iyo forumo, ati ndashaka kuza kubumba nibura amatafari 10. Atari kwa amatafari igihe cyose ntimuzayabange n'ayanyu, ati igihe muzaba mugiye kubaka muzanyibutse nzabireka aho muyashyira, ati kugira ngo ninzajya ngera muri iyo nguni y'inzu njye nibuka ko nashyize nanjye agatafari nk'umuntu w'umusaza abana banjye. Bati ibyo ngibyo se batari ikibazo, bati turashaka kuza kureba amatafari uri bubumbe. Ariko data yari abizi kubumba itafari bya rukarakara, yarazi ibintu byinshi cyane ukuntu. Nanjye ndimo kurejemba ntabishaka, nkakata inyuma y'inzu nkagenda nkareba inkoko, akenshi arambwiraga ati genda ufate amababa y'iriya nkoko kazi uyazane, nuko nkagenda nkayifata nkayibwira nti sha Margarita rwose wihangane, buriya papa ajya anegeka ibintu njyewe numva ibyo ari byo, nkaba nshinguje rimwe, ni rwose nurabona nkaba mvanye n'ibindi, amababa yamara kuba 4 nkayatwara. Ubwo nkasanga tata yamaze gushyira icyondo ku ruhande, yagihishije neza, hanyuma akabanza icyondo hasi mu iforumo, cyageramo hagati akarambikamo rya baba ry'inkoko kazi, yarangiza akongera agashyiraho ikindi cyondo, ku buryo hari igihe ibaba ryari rirerire, utuntu tw'ibaba tuza kurenga inyuma ku itafari ritangiye kuma, baramuseka ngo nimurebe noneho muzehe ngo mu itafari ngo harimo n'amababa, ngo ngwisi ibaba ry'inkoko, ati mundekere itafari, ati icyo ni ikimenyetso kizajya gituma ndimenya. Baraseka, ati muze mbaha agacupa abana banjye, abajyana ku ruhande, ibyo birarangira. Rero yafataga itafari rimwe akarishyiramo ibaba, akabumba irindi, agashyiramo ibaba, akabumba irindi, agashyiramo ibaba, akabumba irindi, agashyiramo ibaba. Mu kuzamura inzu yafataga ya matafari, bageze ku itafari rya 6, itafari rya 7 akarigira itafari ririmo rya baba ry'inkoko mu nguni imwe y'ibumoso, mu yindi nguni iri imbere irindi tafari, mu yindi nguni gutyo hose itafari rya 7 rikaba ririmo rya baba ry'inkoko. Ndababwiza ukuri ko ibyumba byagiye byubakwa gutyo ni ibyumba nakoreyemo meditation igihe kinini, nigiyemo igihe kinini, nagiriyemo amahoro igihe kinini cyane. Ibyumba byari byubakishijwe amatafari arimo ayo mababa, iyo hajyagamo umupangayi ntabwo yajyaga avamo, bibaho. Hari umupangayi wabaga ahantu akamara nk'imyaka 10, undi 12. Icyo cyumba nta energy negative zashoboraga kuzamo, imbaraga mbi. Ibyo mbabwira ni ibintu niboneye ku giti cyanjye n'amaso yanjye. Ayo ngayo ni amababa y'inkoko kazi. Amababa y'inkoko kazi agaragaza uburyo dusohoka mu bigeragezo byadushengabaje by'ubuzima, tukaba twabiciyemo tubabaye ndetse twenda no kuva mu mubiri, ariko tukabisohokamo dufite imbaraga ziruta izo twari dufite mbere, kubera ko iteka ibigeragezo biratwubaka, biduha izindi mbaraga, kandi bituma mu buzima hariho nk'amateka atari afite shinge na rugero urimo uvamo, usohokamo. Amababa yayo rero yerekana uburinzi bw'urukundo umuntu agira, urukundo umuntu agirira abadafite imbaraga, kumenya kwihangana mu buzima no kurinda
ibyo wahawe nk'urugo, waba umugabo waba umugore. Amababa y'inkokokazi avuga ibyishimo, igishyuhane cy'urugo, kugira intambuko no kugira imbaraga zo kwirukana ikibi n'imbaraga z'ikibi izo arizo zose. Iyo ni inkokokazi ya yindi mubona buri munsi mutitaho. Nanone hari akantu nashakaga kuvuga mbere yo gusoreza ku nkokokazi. Nimujya mworora inkoko, mujye mwita, urabona ufite inkoko mu rugo, inkokokazi irimo irakuze, gakuze ukareba kabaye agashwi, hanyuma nyine iragacukije, kagiye kwitorera konyine, igiye gutera andi magi, karakuze, bigeze igihe rusake itangiye kujya ikimya. Umunsi kazatera igi rya mbere, bavandimwe, igi rya mbere ry'inkoko uko yabisa kose rigira icyo rikora. Iyo nkoko niba ifite ibara ry'umweru gusa, igi ryayo rya mbere mu buzima iteye bwa mbere ari inkoko yakuriye iwawe uyireba, iryo gi ni igi ukoresha ukagenda uryinyuza ku mubiri, ukandakanda wirukana ikibi. Iryo gi rikurura ibibi bikurimo, yaba imyaku, byaba ijisho ribi, byaba amagambo uvugwa, byaba imbaraga mbi zikurimo, byaba imyuka mibi ifite ahantu iri, uhera ku mutwe ahangaha mu gihorihori ukariterekamo akanya, ukajyana hejuru ku mutwe usa nk'ujya inyuma, ukarishyiramo, ukamanuka hano inyuma ku gahanga k'inyuma, ukajyana mu irugu, ukazana hano mu gahanga, ushyira hano ku ijisho rya gatatu, ugashyira mu misaya yombi, ugashyira ku matama yombi, ugashyira ku zuru, ugashyira ku munwa, ugashyira munsi y'umunwa hejuru y'akananwa, ukahatinza, ugakanda hano ku kananwa, ugakanda ku ijosi, ugashyira igi ku ngoto, wamara kuzenguruka umutwe ugakanda hano inyuma munsi y'urugu, ukazana ku ntugu zombi, iryo gi ukarizengurutsa umubiri wose, ugenda urikandisha ku mubiri, ukaza no kwicara hasi ukarishyira munsi y'ikirenge, rikahatinda hagati mu kirenge hagati, ukaza gushyira hahandi mu kirenge hagati nanone hateganye n'ino rya gatatu rirerire, ugashyira inyuma ahagana ku gatsinsino, ariko hasi mo imbere, ntushyire inyuma ku gatsinsino, inyuma naho uba wahashyize, ugashyira hahandi ukandagiza naho ukarihatinza, ugashyira no ku kundi kuguru, ubwo waciye ku mavi, ivi warizengurutse, amatako. Mushiki wanjye yitaga impyiko, ukanyuza kuri izo mpyiko, yavugaga ndavuga impfundiko, ukanyuza ku murundi, ukanyuza ku kirenge cyo hejuru. Ahangaha ndakubwiza ukuri ko umuntu kugira ngo azakoroge bya bintu unyerera ukavunika, bya bindi byo gusitara ubusa ukashinga amazuru, bya bindi byo kujya kwicara ukanyerera ukikubita hasi ukumva umugongo urashengabaye kandi ukabirwara iminsi, ibyo byose n'imyuka mibi n'imbaraga z'umwijima uba uzikuyemo. Iyo ni rituweli. Ariko iyi rituweli ugomba kuba wabanje gukaraba amazi arimo umunyu w'inyanja, washyizemo romare, washyizemo indimu, washyizemo clou de girofle cyangwa se cloves. Bavandimwe, iyi ni rituweli. Noroye inkoko, ubu ngubu ziragera hafi muri 18. Mu minsi mikeya ndaba mfite mu nkoko nka 40. Mu mezi 2 cyangwa 3 Uwiteka kubw'ineza ye nakomeza kuturinda ikibi kitwugarije, kuko bana buhoraho turugarijwe n'ikibi, kandi ntimukeke ko ari uko kidahari
cyangwa mvuge ngo, cyangwa bya bindi mvuga ngo kiraje kitaza ngo yahanuye ibinyoma, détrompez-vous. Mu buzima bwanjye ngize amahirwe mwanyita umuhanuzi w'ibinyoma, ibyo nahawe guhanura byaba byenda kuba, abasenga uhoraho mu kuri no mu mwuka bagasenga bikigira inyuma, njyewe nkitwa umuhanuzi w'ikinyoma. Iyaba nitwaga gutyo ubuziraherezo. Ariko ikibi kitwugarije ntikitugereho, mu mateka nkazandikwa mu mateka y'igihugu cyanjye ko ari njye wabayeho nk'umuhanuzi w'ikinyoma wa mbere, ko nta kintu na kimwe nahanuye cyabayeho. Nasubira kwa data manitse amaboko mushimira, kuko ntabwo ndi ingegera y'ingetura y'amafuti y'amaheru yishimira yuko ubuhanuzi busohora kandi ari ibyago bije ku banyarwanda, abavandimwe banjye. Ibyo bintu ntibikambeho. Gushimisha inarijya yanjye ngo ibyo ntaruye mwabibonye, noneho mwemeye ko Uwiteka nkoresha. Byose ni iki uwemeye ko nkoresha cyangwa utabyemeye? Qu'est-ce que ça me fait? Bimiki bimarira iki? Ngize umugisha uva kuri data, najya manura ibintu ambwiye, abasenga basenga bikigira inyuma, njye nkitwa umuhanuzi w'ikinyoma. Uwo waba ari umugisha utagira ukungana kuri njyewe, kuko imbuzi data yaba yampaye naba naburiye abana be bagasenga bakarenga ikibi cyari ko babaho. Ibyo ntabwo ndi Yona, nta n'urufi nzajyamo cyangwa se inda y'ifi cyangwa se ngo ncike njya zatarushishe n'ahandi. Oya. Rero izo nkoko nizimara kororoka, abazajya bakenera igi rya mbere ry'inkoko kugira ngo barikoreshe rituweli ya purification, nzajya ndibaha rwose. Igi ry'inkoko, inkoko ifite ibara ry'umweru, rikoreshwa muri purification ku mubiri wawe. Igi ry'inkoko y'umukara urikoresha rituweli umuntu yakoroga, bikaza ahantu warishyize n'ukuntu wariteguye, nzabigisha ukuntu barikoresha, rikaza ukaza gusanga ryasandaye, nta kintu cyarikandagiye, nta kintu cyarikozeho. Ubwo uwo muntu ukoroga aba yakoherereje ibintu bikamusubiraho. Mu gitondo muhura ariho sima bavuye kuyimushyiraho, muhura yakutse iryinyo bamuteye ikofe, muhura yasebye. Muri make, inkoko hari ubwoko bw'inkoko bita Paddington. Ni inkoko zikunda kugira amaguru y'umuhondo, isake zikagira ibara ry'umutuku cyane n'umukara n'irindi rijya kuba nk'icyatsi. Ni isake z'inyarwanda zigira amahane cyane, zimenya kurinda inkokokazi n'imishwi, zigira sense ya responsabilité iri hejuru cyane. Izo nkoko zivutse gutyo za Paddington zigira ikintu bita intuition iri mu rwego rwo hejuru. Amagi y'inkokokazi zazo, ayo magi iyo ufashe ryagi rya mbere, hanyuma ukarishyira, nk'urugero ushobora kurishyira munsi y'umusego cyangwa se mu musego, aho utari buryame ariko aho uryama werekeje amaso rikaba riri imbere yawe, ku rubavu ukunda kuryamiraho. Urota inzozi zikubwira aho uvuye mu buzima mu buryo bwo mu mwuka, aho ugeze n'icyo usigaje gukora mu buryo bwo mu mwuka. Inzozi zigira ikintu bita metaphore, zigira uburyo zivugira nko mu migani, ku buryo gupfa kumenya icyo inzozi zikubwira biba bitoroshye. Ariko aya magi y'izi nyoni, y'izi nkoko za Paddington, izi nkokokazi, ni amagi afungura intuition, clairvoyance, clairaudience n'ibindi. Kuvuga ukavuga ikintu ukacyumvisha umuntu, akacyumvira ahandi hantu, agasanga muri we ni ibintu yari asanzwe afite muri we ariko yari yarananiwe gufungura. No kumenya kumva cyane, no kugira intuition cyane, n'ibindi. Hari inkokokazi zigira amabara agajutse ukuntu, ni inkokokazi zinazirana n'ikintu bita inzoka cyane.
igi by'ayo magi nako igi ry'izo nkokokazi bya mbere niba uzifite ari imishwi 15, izo nkoko uko zikura zizaterera amagi hafi igihe kimwe. Buri gi ugenda urifata uribika ukwaryo ntirikorane n'irindi, buri gi ukwaryo mu kabuwate karyo, mu kabuwate. Iryo gi ugomba kujya kurikuramo wabanje gukaraba umunyu kugira ngo udahita uryanduza na energy negative ufite. Ayo magi iyo ufashe igi rimwe ukazagenda ukarimenera mu nguni y'urugo rwawe y'isambu yawe uhereye ibumoso, irindi gi ukarimenyera hirya, irindi hirya, amagi 4 ukazengurutsa isambu yawe. Nta muntu uzaribwa n'inzoka muri urwo rugo. Icya kabiri, nta gakoko kose kagira umumaro kazarira umuntu muri iyo sambu, ntabwo bibaho. Inkoko zawe ziroroka neza. Ikindi nanone ushobora gufata iryo gi, umwana wawe niba yatangiye kurya, ugakaraba umunyu ukaza kuritogosa, ukaza kumuha umuhondo waryo, hanyuma bya bindi by'umweru umwana mutoya atarya biba bizengurutse umuhondo w'igi, ukabifata ukabiha ya nkokokazi wavanyeho ryagi. Niba ari imwe ukaba ihari uyireba, iyo ubihaye bya bindi by'inyuma y'umuhondo irabirya. Iyo ibiriye ni byiza cyane. Iyo ibyanze ikweretse ko hari imbaraga mbi zitsikamiye urugo kandi ko ukwiye kongera rituweli. Ninkora ibiganiro ndi mu rugo mukumva inkokokazi ziravuga, mukumva za bendo burya nayo igira ibintu byo kurinda abarozi mu rugo mu buryo bwo hejuru, cyane cyane amatotoro yazo. Umurozi araroga ntabwo birenga kuri saro, ntabwo biharenga, biheraho. Bayakubura bikajyana iwawe. Nihaza umuntu ukabona dendo zirahagaze, iteka niwe worora dendo, jya uzorora ku buryo zitaryana, kuko iyo zitaryana nibwo umenya uko zikora. Iyo uzoroye zikaryana uje wisezera, ariko iyo uzoroye ntiziryane. Ariko hakaza umuntu umwe ukabona zirashinze, ukabona zibuza amahoro, ukabona ziramuzenguruka. Kwa kumuzenguruka bifite ikintu bivuga, ziba zikwereka ko uwo muntu yaroga, kandi ko mu bimugenza harimo ibitari byiza. Ni ibintu mpora mbona buri gihe, mpora mbibona. Iyo ndi mu rugo ibyo bintu ndabibona buri gihe. Nari mbabwiye ku magi y'inkoko igi rya mbere, hariho na rituweli. Ufata igi ry'inkoko y'umukara ukandikaho izina ry'umuntu ukugenza ushaka kukwica, ukaza kwihangana ukibyukira saa 6 z'ijoro, ukajya mu mayira 2 n'agafuni kawe, ugakubita ifuni imwe ahantu horoshye uba wagenzuye ku manywa. Warangiza ryagi wanditseho izina rye ngo wowe kanaka mpa amahoro. Warangiza ryagi aho wanditse ukahabanza mu butaka, ugahita ushyiraho agataka ukigendera. Bavandimwe, uyu muntu ikintu azakora yerekejeho kugira ngo akugirire nabi niwe kizabaho. Murumva rero, ahangaha mwisanzure mujya mubona hari inkoko, hari dendo, hari iki. Buriya umuntu uzi kurogora iyo yasingiriye amahurunguru y'ihene, uburyo ayarogoza ni uburyo bukomeye cyane. Buriya wabashije kubona niba nayita amaganga y'intama, ukaza kuyafata ukayatera ku nkomanizo z'urugi rwa saro n'inkomanizo z'urugi rw'inyuma mu gikari, ndakubwiza ukuri nta murozi uzacamo aho ngaho ngo yinjire aruge ngo bifate. Niba nabufite abukenyereyeho baraza kumucika bugwi.
akandi kantu kajya kaba keza, nubwo jyewe ntajya mbikora kuko sinkunda kuvusha amaraso y'itungo noroye, buriya kari akantu ko gufata nk'umwana w'intama ukawubwira icyo ugiye gukora, ukawufata ukawushyira mu gatuza ukawubwira, byaba ngombwa ukanarira, warangiza ukawubaga amaraso yawo ukayashyira mu kantu mu mbehe, ukaza guhengera ari nijoro kuri plene line, ugafata ya maraso ukagenda uyatera ku nkomanizo z'inzugi zawe, ukazenguruka inzugi zawe, hanyuma warangiza isaa 9 mukabyuka mukavuga zaburi ya mbere, iya gatatu n'iya 71, mwarangiza mukaryama. Ayo maraso akahaguma iminsi 7. Mu buzima bwanyu iyo nzu izahora irinzwe na marayika, buri gihe hazaba marayika uyirinze, ndumva navuye ku nkokokazi, nagiye mu magi, ngeze mu mahene, izo mpene amahurunguru, ni gahunda, ngeze no ku mwana w'intama. Nuko nguko ururimi runyerera, ugasanga ibyari isoko bihindutse inama, n'ibyari inama bihindutse isoko. Bana buhoraho, mugire igitondo gihire, uhoraho abarinde kandi abahe umugisha mu nzira zanyu zose, muhahe muronke kandi ikibi kibabe kure, nk'uko namwe Uwiteka mumutegereza. Uhoraho abarinde.